Twongeye kubasuhuza hano kuri Life World TV. Murabizi ko ibiganiro none ari agahoraho, ibiganiro duhora tubabwira uko biba bimeze. Kuri ino nshuro tugarutse muri cya kiganiro mutaramenyera neza cyane, ariko ikiganiro gishya, topic, content nshyashya, content abantu bateze amaso cyane. Babonye ko feedback yaje ivuga ati hano ni sawa cyane. Kuri ino nshuro turagarutse kuri part 2, tugarutse ku ibaruwa ikaze cyane yanditswe n'uwo bita umuhanuzi n'umukuru abantu benshi bamenye nka diplomate cyangwa se n'urufasasi. Inyandiko yaje kuba yakwandika mu minsi mike ishize, girago yayanditse cyane, ariko ayerekanye nyine mu buryo bwa nyabwo, by'umwihariko ku rubuga rwa YouTube. Ngira ngo ukwezi kuri hafi kugera aho tugiye gukora ikiganiro. Ni inyandiko cyangwa se ni ibaruwa yandikiye, by'umwihariko urebye by'umwihariko n'ubundi ni inyandiko yandikiye u Rwanda rwa gihanga n'ubundi, cyangwa se u Rwanda rwo hambere. Ubwo by'umwihariko niho yibanze, ariko mu busesenguzi bwe cyangwa se icyo aba yashatse kuvuga, ngira ngo ahanini uba usanga ari inyandiko n'ubundi ishobora no kuba wakuramo ubutumwa kugeza na n'ubu, ariko yibanze cyane ku ngingo z'ahashize. Wenda reka tunihute cyane kugira ngo tuze kwisesengura, by'umwihariko nyuma y'uko tumaze gusoma ino ibaruwa ifite inyikirizo igira ati yewe usa n'intore we, igira hino nkwitumire, dore ugiye iwacu i Rwanda. Iyo ni inyikirizo ngira ngo ni nayo yatangije. Ubwo rero ku gitero cya mbere cyangwa se ku mukarago wa mbere, atangira avuga ati ngiye i Rwanda aho umutima ujishe, ibi bidatana nk'ingoma n'umurishyo. Ndagiye aho inyegamo y'Imana ishashe, muri paradizo yayo izahozaho ijisho. Ararwagura aruduha ari rugari kuruta uko turubona uku, arinda abana barwo kujyanwaho iminyago na rutuku. Yari umurashi koko, yari intwara abafozi bakamwizihira koko, nk'inyambo zigaragiye abashotsi. Ashyirirweho amasomero y'incurabwenge, nibakorane abakuru mu bakuriye abenge, basige bamuture imikarago y'ibinyeto. Nyiramacumu atyaye umutanagamiheto, mu mutima w'Afurika yahasize ibimenyetso. Yari Rwagitinywa, yari umukogoto w'umuheto, nyambere mu buzukuru ba Gahindiro. Rwabugiri rwa Rwogera yarateraga agacira umuriro. Mbere y'uko twisanga aha, abakurambere bakoze umurimo. Ubu ngiye iwacu i Rwanda, iwabo wabeza b'umutima n'ikimero. Ubu ngiye nabasanga, uw'inzu y'abasinga n'abanyemina. Uti mutaha abakono n'ababanda, murambe, ariko ikiruta ibyo byose ni ubunyarwanda. Urumva ko nawe ni umwanditsi ukomeye, ngira ngo muri iki gihugu ni umwanditsi ukaze cyane. N'ubundi ahita yikiriza akavuga ati yewe usa n'intore we, igira hino nkwitumire, dore ugiye iwacu i Rwanda. Yewe usa n'inyange we, igira hino nkwitumire, dore ugiye iwacu i Rwanda. Dore ugiye iwacu i Rwanda, dore ugiye iwacu i Rwanda. Agaruka ku mukarago wa kabiri naho akabitindaho rarore cyane, nk'uko aba yabikoze mu mukarago wa mbere. Umukarago wa kabiri agaruka avuga ngo
nkunda icyahoze ari indorwa sorry gato, nkunda icyahoze ari indorwa ingandukira ndongozi yiyatse Rugaju, ikayoboka mwene Gihanga Kigeli wa kane Sezisoni nyir'u Rwanda, abaho baracyamenya kwitira ibyansi no gutsindira imitavu, baracyamenya amahamba, kuvuga amazinka n'ay'inka no kubyina igishakamba. Unsuhurize abo mu Bugesera bw'intananirwa, untahirize abo mu Murera urera intarumikwa, ukabyirura intwari inka umuvandimwe arandika cyane, niyo mpamvu abantu bijyayo bacanga. Wenda reka nze nuzuramo hano hejuru ngo untahirize abo mu Murera urera intarumikwa, ukabyirura intwari inka mwene Bishingwe w'intarumikwa, intahana batatu icyatwa cya Semukanya, uti mutaha bo mu cyahoze ari Ubuganza, Buganza ababisha mu nzira kuganya, rusange rugutegeye amaboko ngo rukungwe mu byano, imisambi ishaya isige, utambagire imirambi ishashe neza, intore zihamirize bicike, utaramirwe ushengerwe na bene Imana inkoko zibike, bitanze batizigama baduha gakondo tuzishyiramo tukizana, niwo wari umurage w'abakuru kuva kuri sokuruza ngoma ijana. Ntiwiganda guhiga ubutwari amahanga no guhangana, ariko abakurambere b'intwari dukesha iyi ngobyi nziza turabazirikana. Agaruka yikiriza avuga ati yewe usa n'intore we igira hino nkwitumire, dore ugiye iwacu i Rwanda. Abisubiramo, yewe usa n'inyange we igira hino nkwitumire, dore ugiye iwacu i Rwanda. Urumva ko ino nyandiko ya Nurufasa cyangwa se diplomate ni inyandiko iba ikomeye cyane, ni inyandiko ushobora gusanga ahantu hakeya, kandi inyandiko yandikiye u Rwanda rwa Gihanga by'umwihariko. Urumva ko ni inyandiko ikaze cyane, ni inyandiko itapfa kwandikwa n'uwo ari we wese. Niyo mpamvu kuri ino nshuro twagarutse kuri ino baruwa, ngira ngo ndabona byaza kuba binini, niyo mpamvu dushobora kuba twanafatira ahangaha kugira ngo noneho mutuze kugaruka mu kindi kiganiro tuyisesengura by'umwihariko. Nubwo ubona ko bigoye, birasaba ibindi bitabo kugira ngo tugende twifashisha, kuko uyu nawe ni umwanditsi ukomeye cyane, ntabwo ari ugupfa kumusesengura uko ubonye. Ubwo wenda gereka wenda tuze kugaruka, murakoze. Ngira ngo mukomeze mudushyigikire rwose, kandi we love you, kugira ngo ibintu bikomeze bigende neza.